mama murenge ai murenge twongere tubasuhuze abakunzi b'ibiganiro byacu kuri radio na televiziyo Umurage. Kuri mikrofone ndi Fred Ruberwa. Tuje mu kiganiro kiri bwibande ku buhamya ndetse n'imirimo y'Imana yakorewe imurenge cyangwa se yabereye imurenge. Turi kumwe n'umupastori n'umusaza mubona kuri kamera. Hari ikindi kiganiro twigeze kugirana ariko twashatse kongera kuganira nawe kugira ngo dusangize bimwe mu bitangaza cyangwa imirimo y'Imana yabereye murenge. Reka dutangire uyu musaza twibwira mazina yiwe hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu. Nitwa Pasiteri Mugabe Laurent. Ndi umupasiteri kuko wabivuze, Imana yampamagaye ngira umupasiteri. Urakoze cyane Pasiteri Mugabe. Ndagira ngo twihuse twinjire mu kiganiro cyacu nk'uko nabivuze. Turashaka kuganira ku mirimo y'Imana, ibitangaza by'Imana yakoreye umurenge. Ubundi umuntu yakwibaza ngo mbese igitangaza niki, gisobanuro cy'igitangaza niki? Ese hari ibitangaza bigaragara muri Bibiliya? Ibitangaza birahari muri Bibiliya, cyane cyane Bibiliya ikunda kuvuga ibitangaza byinshi. Yenda reka tuvuge ibitangaza bimwe bya Eliya na Elisa. Elisa yakurikiye Eliya, bambuka uruzi rwa Yorodani, aramubwira ati ndashaka kusigira umugabane w'impano zawe, kabiri w'impano zawe. Yamusigiye ikoti ngo agaruke arikubita mu mazi, amazi ashikamo kabiri nawe arambuka. Icyo ni ibitangaza bibiri zivuga. Iri iwacu rero imurenge, mu by'ukuri ikintu cya mbere nje nshima Imana, nta kindi gitangaza Imana yakoze kuko yahamagaye abantu b'iwacu bose barakizwa. Abantu bose bari batuye imurenge, abanyamurenge, nuko bari barakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, kandi bakunda Imana, kandi bahamagarwa neza mu buryo bw'Imana neza, atari umuhamagaro w'abantu. Ese aho ngaho uvuze ngo abantu bose b'imurenge bakiriye Imana, barakijijwe, se nta bapagani bayo wenda ntibizotera abantu urujijo bakibaza ngo se nta banyamurenge b'abapagani babaho? Barahari, ariko n'uhari n'imfura n'inyangamugayo. Wahora gusanga umuntu wiriya n'udakijijwe ariko akaba inyangamugayo, akaba imfura, ukabona agatinya n'icyaha, kubera ko icyo cyonyine cyagaragazaga ko abantu bose basaga nk'aho bakijijwe. N'abatari bakijijwe, abasaza bakera bari inyangamugayo, bari n'imfura. Kandi Bibiliya iravuga ngo kwizera kwa Aburahamu kwamuhanirijwe no gukiranuka, yari asanganywe akiva mu nda, bituma anezeza Imana. Reka twihuse rero twinjire muri ubwo buhamya, utubwire bimwe mu bitangaza by'Imana ibyabereye umurenge. Arabaza bumva ngo habaye ibi, hari ibyo warabonye warabayemo, hari n'ibyo warumvishije, kugira ngo tubisangize abantu. Ndewe icyo nabonye cya mbere, nabonye ibitangaza by'Imana, umuntu afatwa n'imbaraga z'Imana, agatora ikara ryaka umuriro akaryandikisha amandiko. Icyo ni igitangaza kimwe nabonye gikomeye cyane. Ikindi gitangaza cya kabiri nabonye umuntu aguruka akava hasi agasimbira hejuru y'inzu, kandi akaguruka nta kintu yuririye. Abandi bagaca hejuru kuri sharpante bakagenda bayitondagiraho, bavuga ku ndimi. Nta bindi umuntu akaguruka akajya ku wundi. Icyo ni ibitangaza umuntu nagiye mbona, si ibintu twabwiye uwo muntu yarako abibona. Abantu bashatse Imana bayisengera mu nzuzi, yaza kuza kuvamo akakira ibitangaza by'Imana, agakora ikintu cy'igitangaza. Umuntu yo kwibaza ngo mbese kugira ngo umuntu agere ku ntambwe y'ibitangaza habanzaga iki, hakorwaga iki? Ikintu cya mbere ni uko umuntu yabaga ari umukiranutsi, umutima wawe ukaba utagushinja, ukaba utagucira urubanza, umutima wawe ukizera kuko wababariwe ibyaha byawe byose,
ugasigara muri wowe harimo imana. Icyo nicyo cyatumaga imana ikora ibitangaza muri wowe. Abantu bahoraga bandika amandiko agasobanurwa. Ibi bintu byo kuzina mu Rwanda nabyumvise muri 74 ko tuzazina mu Rwanda, kubona abantu bamwe bazagwa kuri Rusizi. Ibyo ni ibintu byavuzwe neza nicaye mu gitaramo turi mu Rubunga. Twari tunavuye i Kabera, hari abacu bari bavuye i Kabera bahaye bavuga ngo Mariyamu agiye kuja mu Rwanda. Abantu baravuga ngo dusenge Mariyamu ntakajye mu Rwanda, ngo nagenda mu Rwanda ngo kiriya gihugu kizagira ibibazo cya Kongo. Turasenga nicyo gihe Imana ivuze ngo abantu bazajya mu Rwanda, ariko Mariyamu ntabwo azagenda. hanyuma ububyutse bugenda hari ububyutse bwagiye bubaho ariho abantu banafatirwa n'izo mbaraga n'impano. Hari ububyutse wibuka bwabaye ruguru wabayemo ukabona ububyutse budasanzwe? Ububyuke nje naje mu bubyuke bwa nyuma, ariko hari abantu babaye mu bubyuke, abagabo bitwa ngo ni Karamudoga n'abandi ngo barupembwe. Sinababonye, nababonye bamaze kuba abagabo bakuze baje kunapfa muri Murere. Nibo bantu bazanye ububyuke bukomeye cyane. Icyo gihe abantu bahoraga baguruka bakava ku musozi bakagwa ku wundi. Iriya ruguru haba ibitangaza, abantu baratinya, bagira ubwoba, babona ko ibi bintu bidasanzwe ari Imana yabikoze. Abagore icyo gihe baca inigi bari bafite, abandi barihana. Kandi ikindi gitangaza nabonye cyabaye njyewe nyine maze kubona ni igitangaza, habaye ububyuke abantu bihana amarozi neza, barihana. Umuntu akamahaguruka. Umunsi umwe mu Bijombo nabonye umugore umwe yihana, aravuga ngo nibamubabarire, yahoraga agenda nijoro mu ndege y'uburozi, akaguruka ngo akagenda akajya muri Tanzania, agasohoka ngo akagaruka. Yari kuba byihana turi mu Bijombo. Uwo munsi umusaza umwe mutumitsi aravuga ngo nyamara ibi bintu mu by'ukuri ngo ntabwo ngo ntibisanzwe, ngo kuva yavuka ngo aratarabona umuntu yihana uburozi. Ariko izo ni imbaraga z'Imana zakoze ibyo. Uwo wihanye ntiyabusubiyemo. Abantu benshi bazavanga iyo babwihanye ngo hari igihe bari ukubesha ngo kongera agasubiramo. Ntiyasubiyemo yamakizwa nukora kwamo, yamyakizwa kabisa, yamyakizwa, abuvamo arakizwa, aba n'umuntu. Ndetse umugabo waza kuba n'umwarimu, urumva umugabo yabaye umwarimu n'umugore babaye mwarimu, barakizwa. Abantu baba bizerwa kabisa, baratura pe. Abantu bahoraga batura neza, pana kuvuga ngo asiziki, akavuga n'abantu yagiye aroga. Icyo ni igitangaza gikomeye cyane, kuvuga ngo umuntu uvuga ngo nishe umuntu naroze uku nahoraga ngenda nijoro. Igitangaza cyabaye gikomeye cyane, kandi abantu hafi ya benshi barihana uburozi. Hari abantu bazavuga ngo kwihana bikwiye kubaho, ariko bigakorwa nko mu bwenge, ibyaha runaka ntibivuge ku mugaragaro, bikavugwa ku ruhande. Abandi bakavuga ati no, umwuka yaje ugomba kuvuga ibintu byose. Wowe uzumva gute Pastor? None se umwuka yaje ni ukutegeka kuvuga, kandi na Bibiliya iravuga mu Baroma, mu gitabo cy'Abaroma ibice 9:10 haravuga ngo ni watuza akanwa katuza, umutima wawe ukizera uzakira. Kuko utatuye ngo uvugisha akanwa kawe ntabwo ari ngombwa, ntukira. Kuko iteka iyo wihanye bya bintu byo kongorera, Satani azaza akakubwira ngo ntabakubonye, ejo ugasukongera ugasubirayo. Ariko iyo watuye imbere y'abantu, kuko ntibusubira ubukojeje Satani soni, nejo ntabwo uzasubira guhaguruka ngo uvuge kandi ngo nasubiye gusubira mu cyaha cy'ubusambanyi aricyo waraye watuye. Kuko uba wacyatuye ugira isoni. Kandi iyo bikunaniye ukanabikora tusubira kugaruka uragwa burundu. None iyo urebye biriya bihe by'ubuzuke ukareba no muri iki gihe, iki kinyejana turi mu gihe cy'iterambere, abantu benshi umwanya wo gusenga ni mutoya, ubona buriya buzutse bwabagaho kiriya gihe n'ubu buracahari cyangwa abantu bihugiye bari mu bindi? Abantu bahugiye mu bindi. Ububyuke bwa kiriya gihe na kino gihe ntaho bihuriye, kuko abantu barasengaga bakaba abakristu. Ariko ubu ngubu turi muri ga jambo ryo muri Timoteyo wa 2:3 bivuga ngo mu gihe cy'imbere kwazaza ibihe birushye, ngo kuko abantu bazaba bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira indashimba.
ngo bikakaza tugeze muri iki gihe nicyo Pawulo yavuze iki gihe turimo ariko kera umuntu yacaga bugufi ukubaha ugakunda Imana kandi ukanayubaha ugatinya icyaha n'igisa nacyo hanyuma dukomeje gato kuri biriya zuzutse ibitangaza by'umurenge imirimo y'Imana yahakoreye akenshi iyo urebye ubona ca gihe mwaragiraga ibihe by'ubuzutse by'imbaraga ariko mu z'ukuri hari uburyo bw'iterambere mu ikanisa bwari butaragerwaho abantu badafite amakanisa meza badafite ibikoresho by'umuziki izi za sente ariko muri iki gihe turi mu gihe cy'iterambere aho usanga ibikoresho bihari amakanisa ahari iyo urebye nk'aba bana baririmba muri iyi minsi baririmbira kuri sente ukareba za ndirimbo za kera ubona bitandukaniye he ikintu cyose ni igihe cyacyo ariko mu by'ukuri kera twavuzaga ingoma tukavuza n'amapendo kandi ingoma yavuzaga umuntu umwe n'ipendo rikavuza undi umwe kandi mu rusengero hari abantu bashinzwe gutera indirimbo kandi zo mu gitabo cyo gushimisha bakazitera neza zikaba indirimbo zo mu mwuka zisize amavuta ariko izi zubu nuko yenda twavuga ngo ni ukugira ngo abantu bafate urubyiruko mu by'ukuri urubyiruko rureke kuma kugenda rwandagara cyangwa se rwandavure ariko mu by'ukuri ni imiziki gusa nta gakiza karimo niko nashobora kuvuga mu by'ukuri ni imiziki kugira ngo abantu bafashwe yenda babafatire hariya kandi mu by'ukuri hari umuzungu umwe wigeze kuza hariya icyarwa abwira Heremani bana bahe babyina haraza atese mugira aba bantu bazakora siporo arababwira ati nta kibanza nta kibuga tugira cy'umupira ati abantu mwarabishe ntibabona ko babuze siporo bahe bayikorera hano mu rusengero bahe babyina cyane hariya mu rusengero mu by'ukuri iyo ureba hari ibintu ubona biteye n'isoni ukabona umuntu arabyinnye agatemba agahenanguka agashinga agatoki agasohoka agaranzuka agatembagara ukibaza ziriya n'imbaraga by'ukuri ukabona ni ibintu gusa iby'imiziki ariko nabyo ntitwabyanga kuko bifasha urubyiruko cyane kugira ngo narwo rureke kugenda rujya mu biyobyabwenge rujya no mu bindi bintu bitari byiza ibyo nabyo twabishima gutyo ariko kugira ngo imbaraga z'Imana wakire Yesu ku mwami n'umukiza mu by'ukuri hari ibintu bisabwa twarataramaga mukarinda indirimbo zo guhamagara Imana zicecetse zituje zifite n'ibisobanuro n'indirimbo ifite injyano yayo ukumva n'indirimbo ifite injyano ukumvira nakwinjiye ukumvira gufashije abenshi akanaturika karira kubera kuko imugeze ku ndimba y'umutima yumva afashijwe yumva imbaraga z'Imana ziramanutse ariko ubu ngubu mu by'ukuri twebwe dukuze iyo tugiye muri biriya bitaramo ntidufashwe turatakara tugasigara hariya tuza gufashwa umuntu asenze tukaza gufashwa umuntu avuze ijambo ry'Imana nta kindi none se ko hari abatubwiye ko hari ubuzutse bwabaye abantu bagatangira gukoresha impano zo gushambura hari abavuze kandi nabwo bakaguruka bakagira gute bakasirimba byakorwaga gute bitandukaniye n'ibyo ubu ngubu nabyo bari barayobye bageze kuyoba abantu barayoba noneho bisa naho bibaye ibindi bintu nabyo bitari byiza bagashaka bigeze kuvuga ngo reka bagerageze kwizera abantu mu by'ukuri bakaza bashaka kuvuga ngo abasore n'abakobwa barare hamwe kugira ngo bagerageze kwizera ariko byaje kuzanamo ibibazo ndetse igihe kimwe ruhigita yaza kuvuga ati inzu z'amahombe bazice bazikureho bazifunge zirafungwa kubera ko abantu bari barayobye ibi ubona ibi bintu abantu bari mu Korinto niriya byigeze kuhaba ariko ikintu cyaje kubimara abantu baza kwiga ijambo ry'Imana biga Bibiliya ijambo ry'Imana ngo bagaruke bakora ikintu cyitwa za seminari bigisha abantu Imana bigisha abantu ubumana cyari cyo bigisha abantu uburyo bwo kuja mu ijuru inzira umuntu agomba kunyuramo kugira ngo uzaje mu ijuru abantu rero uzanarebe abantu biri iwacu n'umukecuru azi Bibiliya n'umukecuru ashobora kwigisha akayigusobanurira kubera ko barigishijwe kuko Pawulo yaranditse mu gitabo cy'Abatiмотeyo aravuga ngo ibyanditswe byera bifite umumaro wo kwigisha umuntu no kumuhana no kumutunganya kugira ngo abe umuntu ushyitse afite ibimukwiriye byose nicyo cyaje gutuma ibyo bintu byose by'ubusazi bicika abantu bigishwa
imana bigishwa uburyo umuntu agomba kwifata ari mu mana. Hari ikindi wenda tubwiraho ku bijanye abapasiteri ruguru uko bari bubashwe uko bari bafashwe, iyo ugereranyije na hano hari ababikomoza bavuga ati abapasiteri uko bafashwe bya bindi muja mu gitaramo cy'urubyiruko ukabona barashamura pasiteri mikrofone baragira gute, ruguru byari bimeze gute ubigereranyije n'ibya hano bibona gute? Iriya ruguru umupasiteri yari yubashywe, yari umuntu wubashywe pe neza, kuko yari hariya ku ruhimbi, yari umuntu wabonagamwo imana, kandi niko byari binameze na Bibiliya irabivuga kera kose. Ni ukuvuga ngo abatambyi n'abahanuzi, imana iyo yagiraga icyo ikora mu gihugu babanzaga, umwami yazaga kubaza umutambyi akaza kubwira umuhanuzi ngo nabaza imana icyo imana ishaka mu gihugu. Umuhanuzi akabaza imana ikamubwira ngo igihugu kugenda gutya na gutya na gutya na gutya. None umuhanuzi akaza akabwira umutambyi nawe akagenda akaza kubwira umwami. Ariko ubu byaracuriswe, noneho ubu ngubu nitwe dusigaye tuza kubaza umwami, naho kubaza imana tukaza kubaza umwami, kugira ngo turebe ko ibintu byarahindutse byaracuramye. Umupasiteri wiriya rero yari umuntu wubashywe, yari umuntu ufite agaciro, kandi bakoreraga mu muhamagaro badahembwa, bagakorera imana kwitanga, kandi bari mu nzira yitwa itegeko ry'imana, kuko imana yaravuze ngo nimugende. Bajyanaga ubutumwa, akagenda kuvuga ubutumwa ahantu, ntiyazaga ngo nibamuheze itike n'ibiki byose, yamaga agenda nk'umuntu ugiye kuza kuvuga ubutumwa, aricyo kimujyanye guhindura abantu. Ariko ubu ngubu abantu basigaye bajyanwa n'amafaranga, utamuhaye amafaranga ntiyaza. Busigaye ari ubutumwa bwo kugura, kandi no muri iki gihe abantu barahembwa, basigaye bakorera amafaranga. Utamuhaye amafaranga ntakora. Naho bitandukaniye, kera abantu bakoreraga mu muhamagaro kandi akubaho. Umupasiteri ukamubona mu imana, akanagira n'igitinyiro n'icyubahiro, utapfa kuvuga. Nabonye ahantu hamwe twateraniye, umupasiteri ayoboye, ari umukuru w'itorero atari umushumba, ariko umukuru w'itorero, umukobwa w'umukristo yamaze aramuterura, yamamujyana mu iguni ry'urusengero, ashyika amuhagarara hejuru, aramunika umutwe, amuhagarara hejuru, araguma aravuga ngo hagaruke ndamaze niki wabaye. Umuntu araguta, umwana w'umukobwa araguteruye hano, arakujyanye mu iguni, usize twicaye hano kuri rutari. Ndabizi sinamenye ibyamubwiye n'ibyo ntamenye mu by'ukuri. Ndamubwira nti ntugasubire, umuntu uri ku ruhimbi, umuntu araje araguterura arakujyanye usize uruhimbi gusa, kandi uzi icyo uri cyo, uzi ko uri umupasitori. Urumva rero abantu barasa naho bubahutse, ariko Pawulo yaravuze ngo abo kubahwa mubahwe. Umupasiteri agomba kubahwa kuko yasizwe n'Imana, ntabwo ari we wamusize. Usomye ijambo ry'Imana igihe cya Dawudi, yanze kwica Sawuli, aravuga ngo sinakora iryo shyano ngo nice umuntu wasizwe amavuta n'Imana. Ku rundi ruhande nta ntege nkeya zoba zaragaragaye mu bapasiteri ku kudakorera mu muhamagaro, bikaba zotuma nyine basuzugurwa bubahukwa. Ntabyo ubona ugereranyije n'akiri uko byari bimeze. Birahari, ahubwo nibo biyandaritse. Abapasiteri bo muri iki gihe bariyandaritse, bituma abantu babasuzugura. Ikintu cya mbere ni ukuvuga. Umupasiteri burya yagiraga ibanga, yagiraga ukuntu yari ateye no, kandi yihanwagaho n'abantu benshi. Niwe wari imva y'ibyaha by'abantu, kandi akabibika mu kibanga rye. Ariko ubu ngubu umupasiteri usigaye bamwihanaho, ejo kumva ngo amagambo kerageze iriya ngo kumena amabanga y'itorero, bituma abantu babatinyuka, bituma abantu babubahuka. Ikindi no kurya ruswa, umuntu bakamuzanira ibintu, impongano z'ibintu, noneho agatangira kuba, ukabona n'umuntu nyine basigaye bararikiye amafaranga, bituma abantu babasuzugura. Iyo umuntu kera umupasiteri mu by'ukuri bazagusura umuntu, ntabwo wagenda ugiye kuza kurya. Umuntu urashyika wigusura ubu ngubu akakugaburira, akaguha ibyayi, akagira gute. Ubundi pasiteri yari umuntu utagomba kugenda aryaga gusa ahantu habonye hari hose. Yari umuntu w'icyubahiro, utagomba kugenda ahantu ngo yihuza kurya.
ariko ubu ngubu arinjira ahangaha bakaba baramuhaye icyayi, arinjira ahangaha bakaba bagize gute bene utwo, yaza kuza gutaha bakaba bamufunze envelope ngo ngaho katike, abantu bahinduka bapfa imitima. Inyungu noneho umuhamagaro urapfa, haza ibintu bitari umuhamagaro. Kandi ikindi abapasiteri bo muri kino gihe binjiye cyane cyane mu bintu by'isi babishokamo cyane, aho gushoka mu bintu by'Imana, mu muhamagaro bahamagawe kujyana ubutumwa ku bantu, ahubwo bashoka mu bintu by'Imana by'abantu byo mu isi. Sinashobora kubivuga umwanya mu bivuga, ariko ubyumve gutyo, bashoka mu bintu by'isi. Ntibaba bakiha Imana agaciro ngo berekane Imana mu bitangaza by'Imana. Urabona umunsi Pawulo na Sila bakurwa muri gereza, icyakozwe Pawulo na Sila bararirimbye barasenga, n'izindi mbohe zari ziraho zirabumva. Umurinzi wari ubarinze ngo agiye kuza kureba, abona imiryango irakinguye, ashaka kuza kwicumita inkota, Pawulo aramubwira ngo ntugire icyo witwara, turi hano. Uwo munsi uwo muntu yarakijijwe kubera ko abonye ibitangaza by'Imana. Umunsi wa Petero bari bamufunze bamaze kwica Yohana, Herode ashatse kugira ngo asubire nawe amwice, yiyongeza abonye kuko abayuda banezerewe. Ariko icyaje gukurikiraho niki, abantu ngo bararirimba barasenga, marayika w'Imana araza amukoraho, amukura muri ntuzo, aramusohokana aramugenda. Birumvikana ubwo ku mpande zombi, abasore cyangwa se batinyutse kubahuka abapasiteri abakozi b'Imana bisubireho, kandi mu rundi ruhande abapasiteri nabo batacuzuye inshingano zabo nabo bisubireho kugira ngo ibintu bigende neza. Tugarutse gatoya kuri misengere y'umurenge, nk'ubu ngubu ni kuza wibuka uzukumbura by'iri haruguru mu bihe byo gusenga, ni kuza wibuka cyane, uzukumbura ukumvura bikumbuye cyane. N'ubu ngubu Dawudi yaravuze, umusaza kurwana na Goliyati, yaravuze ngo aza yibuka, ndibuka iminsi intare yanteye, ifata umwana w'intama mu ntama za data ndawiyambura ndayisha, nidubu nuko inza nibuka umunezero twagiriye umurenge, twarasenze dusengera mu mashyamba. Kandi ino reka nkubwire ikindi kintu kimwe, yenda ntaragira mu cyo gusenga cy'umurenge, ino abantu baje mu butayu bakagenda ari 100 ngo bagiye kuza kwiherera, abantu 100 baza kuza kwiherera birya ntibibaho. Twebwe iriya mwagendaga muri abantu 3 kandi nabyo mwizeranye, mwamara gushika mukatura ukihana, nubwo nta nabyaha byinshi abantu banagiraga, ariko tukihana, ukihana n'igisa n'icyaha, utekereje ibyo watekereje, ibyo wagize gute ukabyihana. Ariko ino umuntu azavuga ngo nimubabarire ngo nakererewe kuza, kandi si cyo cyaha afite, kandi ubona harimo ibyaha byinshi abantu bakora. Kuko ngiye nigeze kugera ahantu hamwe haje umuntu arabwiriza, ariko ino ahamagara abantu baza kuza kwera, aravuga ngo abantu bose bacurika imitwe buname, ati abantu bose bakoze ibyaha by'ubusambanyi babo, isengero rwose abaririmbyi bose b'amahoro bama bazamura amaboko, ati abantu baza bakora ibyaha bindi bagira imitima yo gushaka kwicana nibazamura amaboko barayazamura, abantu baza baca inyuma abagabo ni bande barayazamura. Wibaze twebwe iriya by'ukuri twasengaga Imana sinangomba, n'uwakoraga n'abindi ibyo byaha yabikoraga mu buryo busa naho navuga ngo bwa kinyabupfura, butari uburyo busa naho bwandapfuye. Hari abantu ariko nabo b'abagabo nyine bakuze, atari ibintu bene ibi. Mu by'ukuri iriya abantu barasengaga, mukagenda muri abantu 2 musa gushaka Imana, bitari ibintu byo kuvuga ngo mugende muri kivunge muri iki. Nigeze kujya muri universite ngo bantumiye ngo uzaze kuza kuwagwaniriza, sanga harimo abantu 200. Ndabana je nimba ari amasenga twagiye mu gisinki yabwira genda itayi, teka senge ndayi, kuko icyo bivuga kuza kwiherera n'Imana. Ushobora kuba uri wenyine ukajya mu cyumba cyawe ugakinga, ukisiga amavuta ukagira naho umuntu aza ngo yiriza akava ku gisagara kaza hano, yaza kugusura nirije, singomba kuzinduka, ngomba kurinda nkasenga amasengesho yanjye kayarangiza. Ariko umuntu akaviriye akaza akazi wawe, namara gushyira ngo amuheze ibyo kurya ngo ye ngo naje, akagenda arata ko hayasenga. Ibyo rero nibigaragaza nimba ari ubwana, nimba bigaragaza ari ukutamenya, kudasobanukirwa, ukabona abantu ni bato
mu bintu by'agakiza byo nkumbura no gusenga ibitaramo byaho nza nkumbura ibitaramo by'iri iwacu ibitaramo by'iriya by'urukerera saa kenda nza mbikumbura kandi iyo mbyibutse umugani wa Bibiliya iravuga ngo utugarurire ibihe byacu Uwiteka bya kera nako turakugarukira iyo nibutse ibintu bya kera by'iwacu ibihe twagize n'abantu twari turi kumwe benshi baranatashye bamwe baratashye nandi mwana w'amashako twarahoga dusengana twembi ni ukuri sinakubwira sinabona uko nabivuga hari umunezero mu rukerera abantu bahe baririmba hakaririmba umuntu umwe abandi undi umwe akavuza akagoma amazi imbaraga z'Imana kandi Imana ikavuga atari ibingibi umuntu areba umuntu karavuga ngo Imana iramuvugisha ndasoma ijambo ry'Imana none rivuga ngo abahanuzi bo mu gihe cy'Abayisiraheli ngo bahoraga bahanura ngo umurwa wa Yerusalemu ngo uzubakwa ngo kandi ngo uzaba uri mu mwari mwiza ngo kandi ngo inkota ntakizabatwara nta nkota izabageraho nta nzara izabageraho Imana irahamanukira avuga ngo ibyo muvuze Yerusalemu izahinduka umuyonga ikindi iyo nkota muvuga ngo ntizabari izabica mwebwe abahanuzi iyo nzara muhaye muvuga n'izabica abantu ubundi icyo basigaye bahanura ibintu by'amarangamutima ariko iriya yahanuraga ari umuntu umwe kandi agahanura aho yarebana gutya akavuga ngo Imana dore uko ivuze kandi akavuga amagambo make yumvikana ariko ino umuntu azavuga amagambo 10 20 nta na jambo na rimwe ashobora kumvamo urusaku gusa ugategerwa buri kintu avuga kandi akagoma kishwa amangura akagira gute ariko ubundi iyo bahanuraga bo yaricaraga gutya nk'uko bayituganira akavuga ati mureke mbabwire ibyo Imana ivuze akavuga ati Imana ivuze gutya Imana ivuze gutya Imana ivuze gutya Imana ivuze gutya amen. Okay, murakoze cyane muzehe, reka tubashimire tunasoza n'ikiganiro cacu dushimira abakurikiye ikiganiro mwese aho muri hatandukanye ku isi mu migabane itandukanye y'isi, abari mu Rwanda aho turi uyu munsi, abari mu gihugu ca Kongo, mu mugabane w'Uburayi, muri Amerika ndetse n'ahandi hatandukanye. Mwese turabashimiye, muje muri comment muduhe ibitekerezo hanyuma musangiza abandi ikiganiro cyangwa se ubuhamya bugere kuri benshi. Hanyuma dusoza reka dusabe muzehe atuyobora isengesho asengera abantu bose bazumva ubuhamya kugira ngo ubuhamya buzabafashe kandi buzabatere gukomeza gufata imyanzuro yo gukorera Imana kandi batekereza n'imirimo y'Imana n'ibitangaza by'Imana. Mana yacu, Mana ishobora byose, turagushimiye ko waduhaye Yesu kandi icyamuzanye ko ari kugira ngo aduhe ubugingo, kuko niko wabwiye Marita, waramubwiye ngo nije kuzuka n'ubugingo, umuntu nanyizera ntazapfa kandi n'uwapfuye azongera abeho kandi n'ukiriho ntazapfa iteka. Turagushimiye kubw'ubugingo waduhaye, nicyo gituma twicaye hano. Mana, reka ndetse nagushimire kubw'uyu mwanya mwene data yangeneye kugira ngo tuwusangire, tuganire iby'Imana yagiye ikora, ibitangaza by'Imana, iby'Imana yadukoreye iri y'Imurenge, imirimo myinshi yagiye ikora abantu uko bagiye bakizwa, kandi muri misiyo yawe Yesu waravuze ngo nimugende mu isi. Turagushimiye ko abantu benshi bihannye bakakira Yesu nk'umwami. Mana, ufashe mwene data ukomeje kuba muri iki kiganiro, uduhamagara kugira ngo usangire iby'umuhamagaro, dusangire iby'agakiza twahamagariwe, kuko aricyo gikwiriye, kandi ubu butumwa buzagere ku bantu benshi, ubu buhamya buzagere ku bantu benshi, bazabwumva bazakire Yesu nk'umwami n'umukiza, kandi bazagira inyota yo kwakira umwami wacu Yesu kugira ngo tuzaje mu bwami bw'Imana, kuko gihe gisigaye ni gito, Yesu akagaruka tukaje mu bwami bw'Imana. Urakoze Mana kuko wumvise kandi ukomeza kubana natwe, mu izina rya Yesu, amen. Yalale